Mbanje gushima Imana yatumye mba hano, kandi munyemerere, Nyakubahwa First Lady, mbashimire kuri uyu mwanya no kunyemerera kuba imbere yanyu, ni umugisha. Mpereye ku byo Lambert yari avuze, nibyo koko tugira indangagaciro tugenderaho, ariko ntitubura ibitugonga. Pasteur Didier yigeze kubivugaho, twagonzwe cyane n'umwanya. Uyu mugabo namukunze, cyangwa se twabanye akora ibintu byinshi, ari umuhanzi akaba n'umuganga. Ngeze mu rugo rero, kumwe abagore tujyana n'imigisha, nkihagera bahawe umwanya mwiza mu kazi, ari nako tunabyara, bituma rero umwanya uba muke. Kwa kuntu yamenyereye guhuza ibintu byinshi icyarimwe, yahise atangira n'ibintu byo kwandika ibitabo, yandika ibitabo by'abana akanabishushanya, bikoreshwa mu mashuri ya primaire. Hanyuma nanjye ninjira mu rugo ndi umuntu wumva ko nzajya nakira umugabo nk'umwami. Wa mugabo umwanya wo kumwakira urabura, akajya agera mu rugo ananiwe, ariko kuko yabayeho akunda gufatira ibintu icyarimwe, akagera mu rugo ambwira ati: "Ngwino muri ofisi, niho ngiye kuba nkorera." Ubwo nanjye imeza nayiteguye nk'iy'umwami nyine, nashyize n'ururabyo rw'iroza hagati. Wa mugabo akicara muri ofisi ahantu mu rugo, ati: "Bya biryo byaruze, turire hano." Ubwo rwa rurabyo ntarubonye, ya masorori nkashyira ku masahani nkazana, ndabireba. Ubwo niko n'abana baba benshi, akaza basuza ati: "Banza nimba asuze vuba vuba," ati: "Hari utuntu ngiye gushushanya." Ariko mbyitegereje mbona binyuranye na kwa kundi nshaka ko ibintu biryoha. Nza kwigira inama yo gusenga, ndavuga ngiye kubisengera, Imana nk'uburyo nabimubwiramo. Iyo dukora twumva ko turi gukorera umuryango. Umuntu ushobora kumubwira uti: "Oroshya agati," akakubwira ati: "Ariko ufite ikihe kibazo? Sindi gukorera umuryango? Si amafaranga dushaka?" Wenda akaba yakumva nabi. Narasenze koko, Imana iranshoboza, mbimubwiye abyumva vuba. Ndamubwira nti: "Ndagukeneye, hari ikintu ushaka ko tuganira." Nti: "Rero nubwo ufite inshingano, ukaba uri gushakira umuryango, ariko nanone uru rugo uri umwami. Hari intebe umwami agomba kwicaramo, iruhande hariyo umwamikazi. Hari amakeya nkeneye, nawe ukaba ukeneye. Ntaba abana bacu nabo baragukeneye. Ni wowe bigerageze, ujye uva ku kazi uduhe umwanya muto, urebe ka kazi uzagakora, n'ibyo ukora uvuye mu kazi uzabikora kandi ubikore neza." Yanyumvishe vuba, irimo Imana byose birakunda. Atangira kujya ava ku kazi. N'ubundi yazaga kare, ariko agahita ashaka gukora ibintu byinshi. Na ya cya gitabo yamara kugishushanya, "Reka nsimbukire muri studio gato." Atangira kujya aza, akunda kwikurira abana ku kazi, ku ishuri, agasanga nanjye nageze mu rugo kare, akaza noneho avuga ati: "Noneho mu gihe uri koza abakobwa, ndabanoza abahungu." Ibintu bitangira kuryoha. Ejo akagaruka avuga ati: "Ariko nimuze dukore amandazi." Akunda guteka cyane. Mu gukora amandazi agahamagara abana be bose, ubwo nanjye nkaba ndaho mu gihe bari gupona, nti: "Mukorogera amagi," nti: "Nguhe isukari." Ugasanga noneho ibintu birushaho kuba byiza, ariko nawe bimuruhura mu mutwe. Nashakaga ko ampa umwanya ngo mwereke ko nubwo yiriwe mu kazi, ashyizemo iminota yo kuba mu rugo dukina turuhutse, biramuruhura kurusha. Ibyo bintu byaramuruhuye. Yaza yabaye na stress ku kazi, akaza avuga ati: "Murebe akantu dukina, ndebe nabonye binduhura." Ni ukuri byaramufashije cyane, narabibonye. Akagira iyo mikino yacu dukina mu rugo, tukagira umwanya wo kwigisha abana, umwanya wo gusenga. Noneho dufite abana batanu. Iyo ufite abana benshi, iyo utabishyizeho gahunda biba bibi. Twashyizeho gahunda y'amasaha y'abana yo kurya no kuryama kare. Saa 2 iwacu nta mwana uba uvuga. Ya masaha abana baryamye ni umwanya wacu turi babiri wo kuganira, ni umwanya wo kureba ibyo azakora ejo mu kazi, ni umwanya wo kwandika bya bitabo, ni umwanya se wenda tunahitamo kureba na filime. Njye nkunda filime cyane, we akayanga kubi, akambwira ati: "Televiziyo ntukayishyire imbere." Ariko haba harimo Man U, yavuzwe cyane, ngira ngo yari yababwiye. Man U yahagera akaza vuba vuba ati: "Cara nkwereke umukinnyi duheruka kugura," kandi yarambwiye ko televiziyo atayikunda. Ariko uwo mwanya rero tuwushyizemo byabaye byiza, ku buryo n'igihe yabaga afite akazi kenshi ko gukora, kubera wa mwanya yaduhaye, ni nk'ifumbire. Yaragendaga agakora, jye n'abana tukavuga ngo papa ari busy, aho azazira tuzahita dukora ibi n'ibi n'ibi. Ugasanga abana birabafashije kandi nawe biramufashije. Mpamya cyane ko no mu kazi byamufashije cyane. Abakoresha be nibareba bazasanga umusaruro uri hejuru cyane. Ikindi kintu nabonye cyiza, nkimenye vuba ariko cyakonfirimye ko communication ari ingenzi. Maranye imyaka na Tom 12, ariko muri logique ye ngo akunda abantu bagenda mu modoka imwe. Muraza kundebera ko atari ukwikunda, sinzi, ngo nibwo bakundana kurushaho. Tukagira rero imodoka duhuriramo twese, njye nayicaramo nkakunda indirimbo, we agakunda kumva amakuru. Uko ngezemo nkakubitamo indirimbo, nawe hashira iminota ati ntirangiye, agakubitamo amakuru. Noneho rimwe na rimwe bikambabaza, nkavuga ariko simvuge. Ejo bundi muri iki cyumweru Imana yampishuriye ibintu bikomeye. Ndamureba yinjiye mu modoka, amakuru aratangiye. Ubwo none ndi kwiyumvira uturirimbo, ndi muri mood, ariko Imana iramfasha sinarakara. Noneho ndamubaza nti: "Jyewe mbona uruha cyane." Ntigiye numva ugiye ubanza ukumva uturirimbo, mu mutwe hakaruka, byagufasha. Noneho aransubiza ati: "Jyewe burya indirimbo ni akazi kuri jye." Hari igihe dutwarwa cyane tukibagirwa ko twashatse abantu bafite n'impano nziza y'ubuhanzi. Ndamubwira: "Ntuzi ko ari byo?" Ati: "Igihe ndi kumva indirimbo ntangira kumva aho ibyuma bihengamye, mastering n'iki." Ati: "Rimwe na rimwe nkahita njya no muri studio kandi atari umwanya wabyo." Ati: "Ariko amakuru aranduhura, mu gihe mwebwe indirimbo arizo zibaruhura." Nasanze naratinze kubibaza. Iyo myaka 12 yose naramuvunye. Ubu kuva uwo munsi rero sintuma nagera mu modoka, mbona atunguka hariya nagezemo nakubisemo amakuru kugira ngo bimuruhure. Aho rero nize ko communication si ngombwa ko mwicara muri resitora, si ngombwa mu cyumba, ahantu aho ariho hose mwaganira, kandi ikintu kibubaka, kiborohereza mu mutwe, kinatanga umusaruro ufatika. Murakoze. Reka nawe muhe umwanya agire wenda uko nabonaga byinshi, nawe afite ibyo yabonaga, agire icyo atubwira. Tricia arakoze. Nyakubahwa First Lady, nanjye ndagushimiye ko mwaduhaye uyu mwanya ndetse n'abateguye iki gikorwa. Ibyo Tricia avuze, je n'ajoute rien, ariko ndi bwongereho akantu gato nanjye ku rugendo rw'iyo myaka 12. Mu by'ukuri kuba twicaye hano si uko turi special, nta n'uwo dushaka wenda kubwira ngo kora gutya. Buri umwe wese afite icyo yasangiza undi kikamwigisha cyangwa kikamufasha. Natwe kuva mu gitondo hari byinshi twize. Njye ndi buvuge rimwe na rimwe ku kintu gikunda kubangamira couples iyo bakiri batoya. Ni ikintu gikunze kuba rimwe na rimwe abantu ntibabone uburemere bwacyo. Ikintu gikurikira kiba mu gihe cyo gutegura ubukwe, nyuma y'ubukwe, ndetse no mu rugo, ikintu cy'amagambo. Amagambo rimwe na rimwe avugwa n'inshuti n'abavandimwe na rubanda, rimwe na rimwe ugasanga aciye abo bantu intege iyo badafite urufatiro rukomeye, bikaba byanabaviramo intandaro y'amakimbirane. Twe twahuye na challenge tukibana, social media. Buriya social media zikunze kubangamira abantu b'abasitari, abakina filime, abanyamakuru, abahanzi. Twe tukibana haje inkuru y'uko ngo twabyaye umuzungu. Ubwo birumvikana ko uwamubyaye afite ahandi yamukuye. Hanyuma banarenzaho ko twamaze no gutandukana, yatwaye imitungo, yagiye. Ibyo bintu urumva ko ari ibintu biri bizarre. Njye narabisuzuguye rero, ndetse nawe kuko turi kumwe yabyumva, yabimbaza, nkamubaza: "Se ko Tricia bavuga ari wowe ukaba utarabyara, urumva ibyo bintu bifite ishingiro?" Ariko twibagiwe ko twari dufite umuryango mu rugo iwabo, bakundaga kumubaza, kuko urumva iyo abantu bagishaka, imiryango ibaha umwanya kugira ngo babanze bamenyane, bubake urugo rukomere. Igihe kimwe rero bamwe mu bantu b'ababyeyi be baramuhamagara, baramubwira bati. Ibintu twumva koko, niba mufite ikibazo mwatwegereye tukakiganiraho, ariko ntituzabone biturika. Tricia agerageza kubasobanurira. Uwo munsi bihurirana ko nanjye inshuti yanjye, hari umuntu w'inshuti yanjye twanagendanaga, twabaga turi kumwe kenshi, wampamagaye ati: "Rero hari ibintu nashatse kukubaza ariko mbura uko mbivuga, ariko unyihanganire mbikubaze kuri telefone." Ati: "Wowe na Tricia mufitanye ikibazo?" So nawe ndamusobanurira, ndamubwira nta kibazo dufitanye. Ku bw'amahirwe ibintu bavugaga hari n'undi bari barabivuzeho. Ndamubwira nti: "Se wa wundi babivuzeho, urabona atari script bafashe bakayituzanaho?" So ariko kubera ko twakomezaga kubibazwa n'abantu benshi icyo gihe, nakoresheje social media kuko ni naho byari biri, mbivugaho, ndabyaddressinga, ku bw'amahirwe birahagarara. Urwo ni urugero rwatubayeho, ariko ngira ngo abantu benshi bahura n'ibyabo. Ushobora kuba mu rugo, ugasanga wenda umugabo wawe iwanyu ntabwo bamukunze mu ntangiriro, ko batamuzi, byamugeraho bikamuca intege, noneho mukubaka urugo mutibona neza mu muryango, cyangwa mwaba mugishakana bati ko mutabyara, cyangwa mwabyara umwana wa mbere bati ko mutarabyara uwa kabiri. Ugasanga ibyo ubwabyo rimwe na rimwe iyo bitari mu bushake bwanyu, kuko hari abantu bashobora no kubana bashaka kubyara bakamara imyaka 5, 10, bakazaba babyara. Icyo twe twakinyuzemo gutyo, kuko of course twaraganiraga hagati, ariko ko cyavugirwaga hanze y'umuryango, habayeho uburyo bwo kucyaddressinga. Ikindi ndi buvugeho ni ku kintu gikunze kutugonga by'umwihariko kijyanye no kubahiriza igihe. Nkeka ko n'abagabo benshi bahura nacyo, aho iyo mufitanye gahunda, nk'uko yabibabwiye, dukunda kugendana. Twizera yuko iyo abantu basenga bari kumwe, iyo abantu banagendana, iyo abantu bararana, barara mu cyumba kimwe, kuko hari n'igihe iyo abantu bafitanye amakimbirane umwe ashobora kwimuka mu cyumba akajya mu kindi azi ko arimo gutanga amahoro, ariko bikarangira ahubwo ashyizeho distance izagorana gutuma habaho kuganira. Twe rero tugerageza ko ibintu nk'ibyo by'ingenzi tubikorera hamwe. Ku kijyanye rero na time, n'uyu munsi tujya kuza buriya namuhaye umwitangirizwa, aritegura, amaze kwambara, atangiye kwambara wenda tw'ingenzi twa nyuma, nanjye mbona kujya kwitegura, kuko njye nitegura vuba. Ubundi mbere nariteguraga nkajya mu modoka nkatangira kuvuza amahoni, noneho yaza tukagendana turakaye tutavugana, kuko mushyizeho pressure. Wenda aje nta maquillage akoze, cyangwa ntabwo yizeye uko byagenze, aje arimo kwireba mu modoka, ambaza ati: "Kubera icyo bashyizeho pressure? Mba nabanje gutegura abana, kumenya icyo baza kurya tudahari," kuko ni umuntu ukunda abana cyane. N'ubu nubwo mwumvise dufite abana batanu, aba yifuza n'uwa gatandatu. Kuko ndetse n'iyo ashaka no kwiga yifuza ngo ibintu bya parenting ni impano ye. So umwanya munini rero, nubwo akererwa, akunze kuwumara arimo areba ibyo mu rugo, areba iby'abana, noneho twaza yumva ko afite reason, nanjye numva ko aho tugiye kuhagera wenda tuhagera dutinze, bigatuma tugendana tutavuga. So ibyo rero naje kubibona, mbona ko niko ateye, nta kintu nabihinduraho, kandi biba byumvikana. Noneho mu mwitangirizwa twagendana mu modoka, tukagenda duhuriyemo, tukagenda tuganira. Icya nyuma gikunze kugonga abantu, cyane cyane abagabo, ni ikintu akenshi dushaka abagore tunarusha n'imyaka, noneho ukaza unafite n'iyo superiority complex. Rimwe na rimwe ugatekereza ko kuba umugabo ari ugufata icyemezo. Byajyaga bikunda kubaho, ariko ku tuntu duto duto, nk'utuntu twa priority, twagombaga gukora iki ariko reka tukireke dukore iki. So ibanga twakoresheje ni uko priorities z'ibyo twifuza gukora tuziganiraho mbere. Ubu imishinga tuzakora muri 2030 turayifite iranditse. Bivuze ngo uno munsi niyo waduha nka miliyari 5, dushobora kuzispendinga neza tutazangije, kubera ko ntabwo twatekerereje mu bushobozi dufite nonaha. Kuko ikintu twabonye, hari igihe ubona nk'amafaranga ugasanga hari ikintu kije cyihuta, iyo utatekereje ngo nayakoresha iki, ugasanga uyadepanshije mu kintu, uratashye usanze mugenzi wawe nawe yari afite ikindi atekereza, nabyo ubwabyo bigakurura amakimbirane.